Bamwe bati agiye kwikorera ubukwe n'ikizungerezi muri Amerika, abandi nabo bati agiye gukora uturimo tw'amaboko muri Amerika. Ese turafata iki, tureke iki? Ese nibyo koko azagaruka cyagiye guturayo burundu? Gusa ikiriho ni uko ubu Rocky ari muri Amerika. Reka tubyinjiremo byose, turebe ukuri guhari. Ni icyamamare nk'uko nawe ajya abyivugira kenshi, ndetse hari n'abajya kure bakamwita umwami w'agasobanuye mu Rwanda. Ariko nanone ibyo bigateza impaka zamugiranye na mugenzi we Junior Giti, nawe ukundwa n'imbaga nyamwinshi, hari n'abamwinjije mu gasobanuye. Ariko abangaba impaka zabo ni nk'iza Messi na Cristiano, ntizijya zirangira. Gusa ikiriho cyo ni uko bombi ari abasobanuzi b'abahanga kandi bose bakunzwe ku kigero kingana. Uretse kuba ari umusobanuzi, ni n'umushoramari, aho afite kampani yitwa Rocky Entertainment ireberera abahanzi, aho yamamaye cyane ubwo yatangiraga kumanaginga umuraperi Papa Cyangwe, baje no gutandukana nabi. Uretse ibyo kandi, afite n'izindi kampani zitandukanye zirimo nk'iyitwa Kimomo Safari ikora iby'ubukerarugendo n'ibindi byinshi akora. Uyu musore w'imyaka irenga 32, ndavuga Rocky, benshi bamukundira style ye yo gusobanura yitaka, yivuga ibigwi, avuga ko nta wundi umurenze, nta wakora neza nka we, yiyita byose n'ibindi nk'ibyo byo bakunze kwita kwikina. Hari bamwe babifata nko kwiyemera, ariko abandi ahubwo hakaba ari ibyo bamukundira cyane. Rocky uzamubona kenshi aho ariho hose agaragiwe n'itsinda cyangwa se gang ye bahorana ndetse bakorana umunsi ku munsi, ririmo Kadafi Pro, Jean Marie Mikorojeni, Arafati Kaboyi na Savimbi nawe w'umusobanuzi, hakaba na murumuna we. Rocky ni umwe mu byamamare bikunzwe cyane inaha, birumvikana aravugwa cyane, ndetse mu bihe bitandukanye yagiye avugwaho inkuru zitandukanye zirimo inziza n'imbi. Nk'ubu nta wakwibagirwa saga y'itandukaniro rye na Papa cyangwa ngo yibagirwe inkuru y'ubukwe bwe yatigishije igihugu cyose no hanze yacyo bakabimenya. Buri wese yaribazaga ati: "Ni gute umusore uzwi kuri gahunda ya nta gikwe, wagumuye benshi ababuza gukora ubukwe, we akaba yabaciye inyuma akabukora?" Ni byinshi byavuzwe kuri uyu musore. Ariko se mu by'ukuri Rocky Kimomo ni muntu ki? Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe amateka y'ubuzima bwe akantu ku kandi, ubwe byose utamenye ku buzima bwe, udushya twamuranze, ubuzima bwe bwite, umuryango, urukundo n'ibindi byose bimwerekeyeho. Gusa mbere y'uko nkomeza ariko, nizere ko mumaze gukanda ariko kuri iyi videwo. Niba kandi ari ubwa mbere ugeze ahangaha, kora subscribe kugira ngo tuzajye ucika n'ibiganiro tubategurira umunsi ku munsi. Njye wumva nitwa Jo 12, mbahaye ikaze. Turi kuganira kuri Rocky Kimomo, umusobanuzi ukomeye kandi w'umuhanga mu Rwanda. Rocky, amazina ye yose yiswe n'ababyeyi ni Uwihoreye Mark. Nk'uko bigaragara ku ndangamuntu ye mfitiye kopi, igaragaza ko yavutse ku itariki ya 1 z'ukwa mbere 1991. Kuri iyi ndangamuntu ye hariho ko yayifatiye mu karere ka Gasabo muri Gatsata, ari naho yakuriye, bishoboka ko ari naho yavukiye. Nubwo yamamaye ku mazina menshi atandukanye arimo Kirabiranya, Kimomo, Byose, Ngombwa, Rambo n'ayandi, ariko akinjira mu gasobanuye ibyo yakoreshaga cyane ryamamaye kurusha ayandi ni Rocky Kirabiranya. Aha rero abantu benshi akiza yibaje kuri iryo zina rye, kuko ubusanzwe kirabiranye n'indwara yibasira ibitoki, bakibaza rero ukuntu yiyitira indwara nk'iyo ngiyo yabicishije inzara, bikabayobera. Gusa nubwo asobanura yitwa Rocky Kirabiranya, siyo mazina ye yahawe n'ababyeyi, bityo ngo yongera izina ku mazina ye buri uko yumva avuye ku rwego runaka ageze ku rundi. Abamwumva muri filime asobanura barabizi, ni umunyarwanda ukunda kwitaka cyane, aho akunze kwivuga agira ati: "Ndi byose, ndahumura, ndi sheriff w'uyu mujyi, sinikoraho, ndi umuyobozi w'agasobanuye" n'ibindi. Gusa uyu musore iyo umubajije impamvu yivuga ibigwi cyane byitwa kwikina, akubwira ko abikomora ku muco nyarwanda. Uti gute? Uti gute? Kirabiranya ubusanzwe ni indwara y'urutoki, ariko ngo yaryise mu rwego rwo kwivuga ibigwi, nk'uko kera abagabo bateraniraga mu bitaramo bakivuga, bakavuga ibyivugo byabo. Yagize ati: "Kirabiranya reka tureke kubyita indwara y'urutoki, tubyite nk'icyorezo. Kera hajyaga habaho akagoroba k'abasore, abasaza, harimo n'umwami, bakivuga, umwe akavuga ibyo yakoze. Muri uko kwivuga, umwe hari igihe yahagurukaga akavuga ngo: 'Njye ndi icyago, ndi icyorezo, nishuyu, ngira gutya na gutya.' Abenshi bagarukaga kuvuga ngo ndi icyago, ndi icyorezo, ikintu kiza gikuraho. Kirabiranya akomeza agira ati: "Nanjye rero naje nibanda ku muco, ntabwo ari ubwibone cyangwa kwiyita indwara y'ibitoki." Hari ushobora kubyumva Kirabiranya yaramuciriye urutoki akababara, ariko ni ukwivuga, ni umuco. Rocky Kirabiranya yatangiye gusobanura filime mu mpera za 2015 ayifashijwemo n'inshuti ye nayo ikunzwe mu gusobanura, ariyo Junior Giti. Avuga ko filime eshanu za mbere yasobanuye zitasohotse, ahubwo yiciraga akazumva we ubwe kugira ngo yumve icyo yakongeramo. Uyu musore yasobanuye filimi nyinshi cyane zakunzwe, ariko imwe mu zasigaye mu bantu igakundwa ndetse ikamugaragaza mu ishusho y'umusobanuzi w'umuhanga kandi urenze ni iyitwa La Casa de Papel, filimi yakunzwe ku isi yose, ariko by'umwihariko igakundwa na benshi bitewe n'uyu musobanuzi wayifashemo. Rocky yakoze byinshi, yasobanuye filimi nyinshi kugeza ubwo arenga urwego rwo kuzisobanura akagera ku rwego rwo kuzikorera. Nk'urugero, hari filimi yasize hanze yitwa Umujinya w'Umusirikare mu kwezi kwa kabiri 2023. Rocky Kimomo yasohoye indirimbo zo kwifasha muri filimi yahurijemo ibyamamare. Ni filimi yise Umujinya w'Umusirikare, ikaba irimo abakinnyi badasanzwe bubatse amazina mu myidagaduro hano mu Rwanda, yaba abahanzi n'abakinnyi b'amafilimi. Mu kiganiro yagiranye n'Igihe, Rocky yavuze ko ari filime yatangiye gukora mu mpeshyi y'umwaka wa 2022, ndetse nyuma gato y'iki kiganiro yahise ayishyira hanze. Rocky avuga ko yatekereje gukina iyi filimi nyuma yo kubona ko nta n'imwe ikinirwa mu Rwanda iri ku rwego rw'izasobanura. Ati: "Filimi z'imirwano zirakundwa bikomeye, ariko usanga inshuro nyinshi zidakunze gukinirwa inaha. Yego ziravuna, zigahenda, zikanatwara umwanya munini, ariko nanone iyo ushaka gukora ibintu byiza bigusaba kwitanga uko ushoboye." Reka noneho nkubwire zimwe mu nkuru zasigaye mu mitwe y'abantu zavuzwe kuri Rocky. Benshi muribuka indirimbo yitwa Bambi y'uwitwa Social Mula yakoranye na Papa Cyangwe ubwo yari akiri muri label ya Rock Entertainment, hari mu mwaka wa 2021. Ni indirimbo yakunzwe cyane, iranarebwa cyane kuri YouTube. Gusa mbere gato y'uko iyi ndirimbo isohoka, ibyayibanjirije byabaye inkuru itazibagirana mu mateka y'imyidagaduro nyarwanda, inkuru y'ubukwe bwa Rocky. Ubundi Rocky yamenyekanye ku mvugo ya "Ntagikwe", isa n'ibuza abantu gukora ubukwe. Ni imvugo yakunzwe cyane ndetse benshi batangira kuyikoresha, iba imvugo ikoreshwa cyane mu Rwanda. Ibi byatumye Rocky afatwa nk'uhagarariye ingaragu zose zanze gukora ubukwe ndetse zitanabiteganya. Kumva rero ko umuntu nk'uwo yateye ivi, bwacya bakabona yakoze ubukwe, igikuba cyaracitse. Ku itariki ya 17 z'ukwa munani 2021 nibwo mu bitangazamakuru byose no ku mbuga nkoranyambaga hasakaye amafoto ya Rocky yakoze ubukwe n'ikizungerezi. Ku ikubitiro habanje gusohoka amafoto yo gutera ivi. Amafoto yakwirakwije hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga yagaragazaga Rocky mu byishimo byinshi imbere y'ikizungerezi cy'umukobwa, apfukamye ari kumwambika impeta. Nyuma yaho gato hasohotse andi mafoto noneho y'ubukwe, inkumi nayo mu gatimba, bagaragiwe n'inshuti n'abavandimwe. Benshi rero bakubiswe n'inkuba, abandi bacika ururondogoro, bati aradohotse, abasore bati aratugambaniye n'ibindi. Gusa nyuma byagaragaye ko kwari ugutwikira indirimbo yitwa Bambe, ndetse aya mafoto yo gutera ivi no gukora ubukwe yari amashusho yifashishijwe muri iyo ndirimbo. Ku kuyitwikira rero byanageze ku ntego yabyo, kuko mu minsi mike iyi ndirimbo Bambe ya Papa Cyangwe afatanyije muri Social Mula yahise yuzuza miliyoni views mu gihe gito, ihita iba n'indirimbo ya mbere y'umuraperi mu Rwanda yujuje miliyoni views mu gihe gito. Ikindi kintu Rocky yavuzweho ni ubwambuzi, aho yashinjwaga agera kuri miliyoni 6. Ni amafaranga yaturutse ku mikoranire y'uyu musobanuzi na kampani yitwa Ingwe Media mu mushinga bari bafitanye, aho yasobanuraga filime yitwa Maître Nzovu yanakunzwe cyane. Nyuma rero yo kumwishyura, bavuga ko Rocky atubahirije amasezerano, ndetse bikaba byarabateje igihombo gikomeye cyagera kuri miliyoni 6. Ibyo rero byaje gutuma ibibazo by'aba bombi bigorana, biba ngombwa ko bitabaza inkiko. Indi nkuru yavuzweho cyane kugeza n'ubu ikaba igifite udusigisigi ni inkuru y'itandukana rya Rocky na Papa Cyangwe. Ku itariki ya 8 z'ukwa 12 2021, Uwizeyimana Mark abinyujije mu itangazo yageneye abanyamakuru yahamije ko yatandukanye n'umuhanzi Papa Cyangwe bari bamaze igihe bakorana. Rocky yagaragaje ko Papa Cyangwe ariwe wamusabye ko batandukana kuko yifuzaga gukora umuziki ku giti cye, bityo rero nawe amuha rugari. Mu kiganiro yagiranye n'Igihe yagize ati: "Papa Cyangwe yaraje ansezeraho, ambwira ko atifuza ko twakomezanya. Ngiye ntabwo nashoboraga kumuzirika." Rocky abajijwe ku miterere y'amasezerano yari afitanye na Papa Cyangwe, yavuze ko bari bariyemeje gukorana kugeza igihe ibintu bibereye byiza. Ati: "Urumva twahuye nk'abavandimwe, twiyemeza gukorana kugeza igihe ibyo twatekerezaga bikunze, ariko bibaye ngombwa ko dutandukana." Uyu musore abajijwe niba ntacyo bishyuza Papa Cyangwe, yagize ati: "Ntacyo rwose, turamusabira imigisha kugira ngo azahirwe." Nk'uko nigeze kubikomozaho ngitangira, Rocky na Junior Giti bose ni abasobanuzi beza kandi bose barakunzwe. Ibyo rero bituma hagati yabo habamo akantu kameze nko guhangana, ndetse abafana bagasa n'ababahanganisha babagereranya, nubwo ubusanzwe aba bombi ari inshuti magara. Aba basobanuzi nabo ubwabo barabibona ko muri rubanda basa n'abahanganye, ndetse na Rocky ubwe hari igihe yigeze kubivugaho. Mu mvugo za bamwe bumvaga bavuga ko Rocky ari we urenze, abandi bati Junior ararenze, ugasanga hari abatangiye kubagereranya bashingiye kuri filime bagiye basobanura, bavuga ko umwe arenze kuri filimi z'Ibihinde, undi akaba arenze ku Nyakoreya, undi ku ziteye ubwoba, undi nawe ku zirimo ubwenge bwinshi cyangwa se tekinoloji. Nyamara nubwo byavugwaga ndetse bigahabwa intera, aba bagabo bo ku ruhande rwabo baba biturije, bafite intumbero yo gukora, ndetse nta n'ikibazo cyaba hagati yabo kuko ari umuryango nk'ibisanzwe. Rocky Kimomo aganira n'Inyarwanda yavuze ko yubaha cyane Junior Giti, ndetse ko yamufunguriye inzira cyane cyane ku byo yagiye akora. Ahishura ko mu gihe yarwaraga nta wundi wamurwazaga atari we. Yavuze ko nta hangana rye nawe, kuko hatariho Junior Giti nawe atakora, ndetse na Rocky adahari nawe atakora. Ibi bituma avuga ko ikintu yishimira cyane ni uko nkora cyane nawe agakora. Mu buzima bwe bwite, Rocky aracyari ingaragu, nta mugore cyangwa umwana uzwi afite, ndetse yewe nta n'umukunzi we uzwi. Gusa hari wigeze gukekwa ko bakundana w'uruhu rwera. Byose byatangiye kuvugwa mu kwa 11 kwa 2021, ubwo Rocky yatunguranaga hakazana umukobwa w'umuzungu mu gitaramo cyo kwizihiza imyaka 10 Bruce Melodie yari amaze mu muziki, cyitabiriwe n'abakunzi b'umuziki nyarwanda ku bwinshi. Mu mashusho yafatiwe mu gitaramo cya Bruce Melodie cyabaye tariki ya 6 Ugushyingo 2021 muri Kigali Arena, Rocky Kirabiranya yagaragaye ari kumwe n'umuzungukazi ubona ko bahuje urugwiro, bigaragara ko bitari ubwa mbere bari bahuye. Ntabwo byigeze bimenyekana niba uyu bari kumwe yari umukunzi we cyangwa ari uwo bari bahuriye mu gitaramo. Gusa ubwo igitaramo kitageze aho kiryoshye, bahuje urugwiro bigira n'aho babyinana bakaraga umubyimba. Gusa icyo gihe ku mbuga nkoranyambaga hadutse impaka nyinshi, benshi bagaruka kuri uyu muzungu wari wasohokanye na Rocky, bati ashobora kuba ari umukunzi we yaduhishe. Gusa ubu ngubu muri uyu mwaka Rocky Kimomo ntagaragaraza umukunzi we, mbega aracyari ingaragu. Ngayo nguko rero, ngibyo Rocky Kimomo, umusobanuzi ukomeye kandi uhagaze neza inaha. Ni byinshi yanyuzemo, ariko iby'ingenzi muri byo wari ukwiye kumenya nabikubwiye. Ni nansoho ikiganiro cy'uyu munsi, mushimira ko wabanye natwe. Nawe ubutaha, Imana ibarinde.